Uyu ni umwanya wo kumva no gusobanukirwa ijambo ry'Imana mugezwaho n'umuryango w'amatorero Beteli mu Rwanda. Turi ku cyumweru tariki 13 kwezi kwa 12 mwaka wa 2020. Turashima Imana kuba ikomeza kuturinda no kubana natwe muri byose. Rero tubifurije amahoro n'imigisha iva ku Mana yacu. Tugira rero dusangira ijambo ry'Imana kuri iki cyumweru. Ijambo ry'Imana ritubwira ku nkuru z'abana b'Isiyoni, abana b'Isiyoni. Reka dusome ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwa Luka ibice 16 dore ku murongo wa mbere tugeze ku murongo w'8. Ni umugani w'igisonga kibi. Ngo Yesu acira abantu umugani w'igisonga kibi, kandi abwira abigishwa be ati, hariho umutunzi wari ufite igisonga cye, bakimuregeraho ko cyaya ibintu bye. Aragihamagara arakibwira ati, ibyo nkumvaho ni biki? Murikira ibyo nakubikije, kuko utagikwiriye kuba igisonga cyanjye. Icyo gisonga kiribwira kiti, ko databuja ari bunyage ubutware bwanjye, nkaba ntashobora guhinga, nkagira isoni zo gusabiriza, ndagira nte? Have nzi icyo nzakora kugira ngo nimara kunyagwa bazandaze mu mazu yabo. Ahamagara ufite umwenda wa shebuja wese, abaza uwa mbere ati, harya databuja akwishyuza iki? Aramusubiza ati, inshuro 100 z'amavuta ya elayo. Nawe ati, enda urwandiko rwawe wicare vuba wandike 50. Maze abaza undi ati, harya wishyuzwa iki? Aramusubiza ati, inshuro 100 z'amasaka. Aramubwira ati, enda urwandiko rwawe wandike 80. Nuko shebuja ashima icyo gisonga kibi, kuko cyakoze iby'ubwenge, kuko abana b'isi ari abanyabwenge mu byo ku ngoma yabo kuruta abana b'umucyo. Iryo jambo nyamukuru ukwiye gufata ni inkuru z'uyu mukozi mubi. Shebuja yaje kumva ko ibintu bye atabifata neza, none aramubwira ati, rero umurikire ibintu byose nakujeje, kubera ko ntabwo ukwiye kongera kuba umukozi wanjye. Ni kuvuga igisonga cye, umuntu ajera ibintu bye, umutungo we. Noneho amaze kubona ko ari bwamburwe akazi, aribwira mu mutima ati, rero reka abantu bose bafitiye umwenda databuja ndebe ukuntu mbagira neza, bakazamwishyura make, kugira ngo nanjye nimara kuva muri aka kazi bazangoboke, bazamfashe. Noneho Yesu rero ahita avuga ati, mwumve uwo muntu mubi, icyo gisonga kibi ubwenge cyagize. Noneho ahita ababwira rero iri jambo ngo, kuko abana b'isi ari abanyabwenge mu byo ku ngoma yabo. Ni ukuvuga ngo ntabwo umwami Yesu yarashima uburiganya n'ububeshyi bw'uriya mugabo, ahubwo aravuga ngo mu by'iyi si ab'isi babifitemo ubwenge. Kuvuga ngo hari ubwenge bw'isi abantu b'isi bakoresha mu buzima bwo muri isi. Yesu aravuga ngo mwumve icyo gisonga kibi ubwenge cyagize ku byo ku ngoma yo mu by'isi. Ngo rero ngo abana b'isi, mu yindi mvugo, bafite ubwenge mu by'isi kuruta abana b'Imana cyangwa abana b'ubwami mu by'ubwami. Aya magambo rero ni amagambo dukwiye kumenya, kubera yuko ab'Imana yahamagaye muri Yesu Kristo bafite icyo yabagize cyo. Ubwoko bw'Imana muri isi bufite amazina menshi. Hano umwami yabise abana b'umucyo. Abana b'umucyo
n'abana b'Imana n'abana b'ubwami. Amazina ni menshi Bibiliya ivuga, ishaka kuvuga abo mu bwoko bw'Imana cyangwa abana b'Imana cyangwa abana bo mu bwami bw'Imana. Muri ayo mazina hari irindi zina ryitwa abana b'i Siyoni. Iyo dusomye muri Zakariya ibice 9 ku murongo wa 9, baratubwira iby'umukobwa w'i Siyoni. Zakariya 9 ku murongo wa 9, nezerwa cyane wa mukobwa w'i Siyoni we, rangurura wa mukobwa w'i Yerusalemu we, dore umwami wawe aje aho uri, niwe mukiranutsi kandi azanye agakiza, yicishije bugufi agendera ku ndogobe ndetse no ku cyana cyacyo. Hano rero umukobwa w'i Siyoni avugwa hano ni Isirayeli. Mu isano rya kera hari ijambo rikoreshwa ryitwa Siyoni. Mbere na mbere iryo jambo Siyoni ni kuvuga ngo ahantu hitaruye, un lieu très élevé, nicyo bisobanura Siyoni. Igihe Dawidi yafataga agace k'Abanyayebusi, Abanyayebusi aho bari batuye niho Yerusalemu ya kino gihe. Ako gasozi k'Abanyayebusi Dawidi amaze kugafata, akambuye Abanyayebusi, yahise ahita Siyoni. Noneho mu isano rya kera ryose Siyoni yabanje kuba ako gasozi kara k'Abanyayebusi, Dawidi aragafata, hanyuma akaza gahindura ururembo rwa Dawidi, la cité de David. Noneho Siyoni itangira ari uwo musozi, none Siyoni iza kwitwa kandi umurwa. Nuvuga ngo Yerusalemu yose yaje kwitwa Siyoni, ndetse n'umusozi w'ingoro n'imicungararo yawo nabyo byitwa Siyoni. Hanyuma mu nyuma kandi Siyoni iza kwitwa ubwoko bw'Imana bwose. Mbere na mbere abaturage b'Ubuyuda bitwa abaturage b'i Siyoni, hanyuma mu nyuma ubwoko bw'Imana bukitwa Siyoni. Rero mu isano rya kera ubyumve ukuntu Siyoni yatangiye kuba izina ry'umusozi w'Abanyayebusi Dawidi yafashe, la forteresse des Jébusiens. Hanyuma noneho Siyoni iza kwitwa umurwa wa Dawidi wose, Yerusalemu yitwa Siyoni, Siyoni kitwa umusozi w'ingoro n'ibice bihegereye. Mu nyuma Siyoni rero yitwa abaturage bose b'Ubuyuda ndetse n'abaturage bose ba Isirayeli. Mu isano rishya rero Siyoni kandi iravugwa, Petero arayikoresha yibutsa ubuhanuzi buvuga kuri Yesu ngo nshize ibuye i Siyoni ngo rizaba ibuye rikomeza imfuruka. Nuvuga ngo Siyoni ni ururembo rw'Imana, ni umurwa w'Imana, ni Yerusalemu, kandi Siyoni kitwa ubwoko bw'Imana. No mu byahishuwe Yohana Siyoni kandi iravugwa ngo Yohana yabonye umwana w'intama ngo ahagaze i Siyoni, Siyoni yo mu ijuru. Rero Siyoni ni umurwa w'Imana, ni ururembo rw'Imana, kandi Siyoni ikaba ari ubwoko bw'Imana. Uyu munsi rero muri iyi si hariho abana b'i Siyoni. Iyi Imana yitegereje isi ibona abana b'uburyo bubiri. Abana ntabwo ari mu myaka, ni ukuvuga ngo abana b'Imana bafite irindi zina ryitwa abana b'i Siyoni. Hanyuma abantu b'isi batarakira Yesu, batazi Imana, bitwa abana b'isi, cyangwa mu Gifaransa babita les enfants de Javan. Turaza kubivuga, Javan ni irindi zina rishaka kuvuga Ubugiriki. Rero Yesu hano aravuga ngo abana b'isi bafite ubwenge mu by'isi,
kuruta abana b'i Siyoni mu by'ubwami bw'Imana. Iyo rero tuvuze abana b'i Siyoni, ukwiye kumva ko Siyoni abana bayo bafite ubwenge butandukanye n'ubwenge bw'abana b'isi, bafite umuco utandukanye n'umuco w'abana b'isi, bafite imitekerereze itandukanye n'imitekerereze y'abana b'isi, bafite imyitwarire itandukanye n'imyitwarire y'abana b'isi, bafite n'imvugo itandukanye n'imvugo y'abana b'isi. Niyo mpamvu uyu munsi rero ari ikibazo gikomeye cyane, kuko abantu benshi mu matorero ntago bazi ko ari abana b'i Siyoni, ntago bazi ko mbere bari abana b'isi, bari abana b'isi, batekerezaga nk'uko isi itekereza, bagendaga nk'uko isi igenda. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo, mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso igice cya 2 uhereye ku murongo wa 1, ngo kera twari dupfuye. Katuwasome kugira ngo tubashe kubitahura neza. Pawulo yandikira Abefeso, arababwira aya magambo mu gice cya 2. Urwandiko Pawulo yandikiye Abefeso ibice 2. Namwe yarabazuye mwebwe abari bapfuye muzize ibicumuro n'ibyaha byanyu, ibyo mwagenderagamo kera mukurikiza imigenzo y'isi. Nuvuga ngo isi ifite imigenzo yayo. Tutaratira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wacu, twari abana b'isi. Mu Gifaransa, nous étions les enfants de Javan. Nuvuga ngo abagiriki mu mvugo y'umwuka. Iyo birivuga ngo muri Kristo Yesu nta muyuda nta mugiriki. Nuvuga ngo iyo bavuze nta muyuda nta mugiriki, nuvuga ngo muri Yesu Kristo nta muyuda nta munyamahanga. Umugiriki rero mu yindi mvugo ya Bibiliya ni umunyamahanga. Urumva hano rero ngo kera ngo twagenderaga mu migenzo y'isi, mugakurikiza umwami utegeka ikirere, ariwe mwuka ukorera mu batumvira. Nuvuga ngo rero abana b'isi bagendera mu migenzo y'isi. Isi ifite imigenzo yayo. Abana b'isi bafite imitekerereze y'isi. Abana b'isi bafite ururimi rwabo bavuga, bafite imvugo yabo. Ibyo byose ariko Bibiliya avuga ngo bituruka ku mutware w'isi. Yesu anavuga ko ari abana bayanzoka, Satani, yanzoka ya kera yashutse Eva na Adamu hariya mu ngobyi ya Edeni. Satani nawe Bibiliya imwita amazina atandukanye. Rero Satani niwe mutware w'isi. Umwuka wa Satani niwe ukorera muri abo bana b'isi. Rero Imana yaje muri iyi si muri Kristo Yesu kugira ngo yironkere abana, yironkere ubwoko. Rero abana b'Imana nabo bakiriye umwana w'Imana w'ikinege Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wabo. Abo rero bahinduka abana b'i Siyoni. Ko twabonye ko Siyoni uko iryo zina ryatangiye ari umusozi w'Abanyebusi Dawidi yafashe, hanyuma ugahinduka umurwa wa Dawidi Yerusalemu, ikitwa kandi Siyoni, n'umusozi w'ingoro Yerusalemu kitwa Siyoni. Noneho Siyoni kandi rikaba izina ry'abatuye i Yerusalemu Yudaya. Mu nyuma Siyoni ikaba isobanura ubwoko bw'Imana muri rusange. Rero abakijijwe nubwo mu buryo bw'umubiri bakiri mu isi, abo bose bakiriye Yesu nk'umukiza wabo n'umwami wabo, ntago bakitwa abana b'isi, ntago bakitwa abagiriki mu mvugo y'umwuka, ni ukuvuga abanyamahanga, ahubwo bahindutse abana b'ubwami, bahinduka abana b'umucyo, kuko mbere bagenderaga mu mwijima w'isi, hanyuma bagahinduka rero ubwoko bw'Imana, noneho bakahinduka abana b'i Siyoni, kubera ko Yerusalemu izina rindi ni Siyoni.
kandi Yerusalemu ni ururembo rw'Imana, kandi Yerusalemu ni ubwoko bw'Imana. Itorero mu yindi mvugo yitwa Yerusalemu. Niyo mpamvu uyu munsi duhereye kuri cya gisonga kibi, wa mugaragu mubi ariko yagaragaje ubwenge mu by'isi, shebuja amaze kumubwira ngo ngarurira ibyanjye, murikira ibyanjye, ko ntabwo uzongera kuba igisonga cy'ibintu byanjye, ntuzongera kujera ibyanjye. Ahita yibwira muri we ati noneho nzaba uwande, ko noneho mbe ndi umushomeri, ndi butakaza akazi, reka ndebe ku bantu bose bafite imyenda databuja, hanyuma ngende mbagabanyiriza bamwishure make, noneho mbagireho ubushuti, noneho nimara kuva muri aka kazi bazamfasha. Yesu aravuga ngo murumva ubwenge yagize, ngo ariko ngo abana b'ubwami. Yesu yabise abana b'umucyo, kubera yuko iyi si ni y'umwijima, Yesu yaje nk'umucyo, noneho aba Yesu n'abana b'umucyo. Ubwami bw'Imana n'ubwami bw'umucyo, kuko Imana ni umucyo. Noneho ngo nimumve icyo gisonga kibi ubwenge cyagize mu byo ku ngoma y'isi, ngo kuko abana b'ubwami, abana b'umucyo ntago bafite ubwenge mu byabo, mu by'ingoma y'Imana. Uyu munsi rero Imana ishaka umenye ngo iyo umaze kwakira Yesu Kristo, uhita uva mu mubare w'abana b'isi ukaba umwana w'Isiyoni. Kandi umwana w'Isiyoni afite ugutekereza kw'Isiyoni, afite ibitekerezo by'Isiyoni, afite imvugo y'Isiyoni. Hari ibyo atabasha kuvuga nk'uko ab'isi bavuga, kuvuga ngo afite imvugo y'Isiyoni, afite imigenzo y'Isiyoni, afite imyitwarire y'Isiyoni, afite identite itandukanye na identite y'abana b'isi. Uyu munsi rero ibintu byaravangitiranye. Ari umuntu wavuze ngo nashatse isi nyisanga mu itorero, nshaka itorero ndisanga mu isi. Icyo yashatse kuvuga ni uvuga ngo itandukanirizo hagati y'abana b'Isiyoni n'abana b'isi, kandi ibyo nabyo Bibiliya yarabihanuye ko mu gihe Yesu azaba yenda kugaruka bizaba bigoye cyane abantu gukiranuka, kubera yuko isi izaba ibafiteho ubutware. Ariko nimuzirikane yuko uwaduhinduye twebwe abizera Yesu, akaduhindura ku bwoko bw'Imana, ubwoko bwera, akaduhindura kuba abana b'Isiyoni, haleluya, ni mukuru kuruta ukorera mu isi, kubera ko ukorera mu isi ni Satani. Twumvise muri rwandiko Paulo yandikiye Abefeso ngo kera twumviraga umwuka uteka ikirere cy'isi, ngo uwo mwuka rero ni umwuka wa Satani, ngo ariko ngo icyo gihe nubwo twari twarapfuye mu byaha byacu, ngo ariko Yesu yaraje atubatura, aratuvana munsi y'ubutware bw'uwo mwuka wa Satani, noneho tuzukana nawe. Uyu munsi tukaba turi ibyaremwe bishya muri Kristo Yesu, tukaba dufite ububasha bwo kuba muri iyi si mu buryo bw'umubiri, ariko tukagira imigenzo itandukanye n'iy'isi, tukagira imitekerereze itandukanye n'iy'isi. Iyo bavuze imitekerereze y'Isiyoni bayitandukanye n'imitekerereze ya Javan, aribwo Bugiriki, cyangwa imitekerereze y'amahanga. Hari ubwenge bw'Imana, hari ubwenge bw'isi. Hari ubwenge bw'abana b'isi, hari ubwenge bw'abana b'Isiyoni. Uyu munsi ukwiye kumenya, ese uri mu bana b'isi cyangwa uri mu bana b'Isiyoni? Uko umaze kumva Siyoni icyo isobanura, ifite ibisobanuro byinshi mu Isezerano rya kera no mu Isezerano rishya, ariko ikintu gikuru gusubiye kumenya nuko Siyoni yaje kwitwa ubwoko bw'Imana, n'ururembo rw'Imana, kandi n'ubwoko bw'Imana. Uyu munsi rero Imana iranyuza amaso muri iyi si. Mbere yuko Yesu Kristo agaruka gutwara itorero rye, Imana iravuga ngo abana b'Isiyoni muri he? Mwumvise ko avuze ngo nezerwa mukobwa w'Isiyoni, haleluya. Ese uyu munsi hari umunezero w'umukobwa w'Isiyoni? Ese uyu munsi hari umunezero w'itorero? Ese uyu munsi hari ibyishimo mu bana b'Isiyoni? Abana b'Isiyoni nabo bose bakiriye umwami w'Isiyoni ari we Kristo. Nezerwa umukobwa w'Isiyoni, haleluya. Iri ni jambo ukwiye gutekerezaho cyane. Zakariya 9:9
nezerwa cyane wa mukobwa w'i Siyoni we. Kubera iki ukwiye kunezerwa? Ngo ndetse urangurure wa mukobwa w'i Yerusalemu we. Murumva ko Siyoni niyo Yerusalemu. Ngo dore umwami wawe aje aho uri. Niwe mukiranutsi kandi azanye agakiza. Nuvuga ngo Yesu Kristo ari muri Yerusalemu ye mu buryo bw'umwuka, ari mu itorero. Ntabwo yadusize nk'imfubyi, ari kumwe natwe. Ngo ibyo byonyine bikwiye kutwuzuza umunezero. Kandi Nehemiya yaravuze ngo umunezero w'Uwiteka nizo mbaraga zacu. Umunezero umwuka duha wuzuyemo imbaraga zo kunesha isi y'umwijima. Ese uyu munsi wowe wakiriye Yesu, wari uzi ko Imana ishaka ko ugaragara ko utandukanye n'abana b'isi? Muri abo Imana yagutoranijemo ikakuvana muri bo. Wari uzi ko Imana ikwita umwana w'i Siyoni? Twese turi abakobwa b'i Siyoni, ngo turi ubwoko bw'Imana, rero turi abana b'i Siyoni. Rero i Siyoni ifite ubwenge bwayo, Siyoni ifite imigenzo yayo, Siyoni ifite imvugo yayo, Siyoni ifite imitwarire yayo. Ese uragaragara koko kuri umwana w'i Siyoni? Ese utekereza nk'umwana w'i Siyoni? Bibiliya iravuga ngo iby'umwuka w'Imana ngo ni ubupfapfa kuri abo bana b'isi, kubera ko ntibashobora kubitahura. Ngo ariko twebwe dufite ibitekerezo bya Kristo, kuko turi abana b'i Siyoni. Rero Siyoni ifite culture yayo, ifite umuco wayo. Umuco w'i Siyoni utandukanye n'umuco w'isi. Muri iki gihe aho tubona yuko umuco w'isi ugenda ugaragara neza ko ari umuco w'umwijima, abantu ntabwo bagitinya kwambara ubusa. Ma YouTube nta bindi biriho byiganje, hari abakuru ari abato bishimira kwambara ubusa. Ibintu biba kuri iyi si muri iki gihe ni ibintu bigaragaza neza ko Bibiliya ifite raison, ifite ukuri mu kwita iyi si ko ari isi y'umwijima. Yesu yaravuze ngo naje muri iyi si, ntago naje guciraho ab'isi amateka, ngo naje kugira ngo isi ikizwe nanjye. Ngo ariko isi yaranyanze. Kubera ko isi yanze Yesu, Yesu aravuga ngo kubera ko ibikorwa byayo, imirimo yayo ari mibi, ngo ukora ibyiza ngo aza mu mucyo kugira ngo ibikorwa bye, imirimo ye ishimwe ko yakorewe mu Mana. Ngo ariko isi yaranyanze, niko Yesu avuga, kubera yuko nahamije ko imirimo yayo ari mibi. Rero uyu munsi zirikana ko iyi si ifite abana bayo, kandi umubyeyi w'abo bana ni Satani. Ko Bibiliya ivuga ngo kera mwari mupfuye, mwishwe n'ibyaha byanyu mwagenderagamo kera nk'uko iby'iyi si bigenda. Ngo mwumvira ngo umwami uteka ikirere, ngo niwo mwuka ukorera mu bantu bagomera Imana. Hari umwami uteka isi y'umwijima, ni Satani. Umwuka we ukorera mu bantu batazi Imana. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga yuko hari abana b'i Siyoni n'abana b'isi. Ese uyu munsi wowe uri mu ruhe ruhande? Reba ibyo utekereza, ibyiganje mu bitekerezo byawe, uramenya uruhande uhagazemo. Uramenya uko Imana ikureba, nimba uri mu bana b'isi cyangwa uri mu bana b'i Siyoni. Reba amagambo uvuga, ukore examen de conscience, icyo bita introspection. Winjire mu bwawe uretse amagambo mvuga umunsi ukira bugacya, ikiganje mu magambo yanjye kigaragaza yuko ndi umwana w'i Siyoni cyangwa ndi umwana w'isi. Ese imigenzereze yawe, uko witwara, bigaragaza ko uri umwana w'i Siyoni cyangwa uri umwana w'isi. Menya ko Satani afite abana mu buryo bw'umwuka. Twese twabyawe na Adamu, twese twabyawe n'ababyeyi bacu mu buryo bw'umubiri. Ariko tumaze kubyarwa mu buryo bw'umubiri tukaza muri iyi si, hari uwo twitirirwa ko ari umubyeyi wacu mu buryo bw'umwuka. Niyo mpamvu Yesu yabwiye abafarisayo, abayuda bo mu gihe cye banze kwakira ukuri kw'ijambo ry'Imana,
yabise ngo n'abana b'inzoka, ndetse na Yohana umubatiza yaravuze ngo mw'abana b'inzoka mwe, ninde waburiye guhunga umujinya uzatera? Abayuda bararakaye ngo abise abana b'inzoka kuko bumvise imvugo ya Yohana, bumvise icyo ashaka kuvuga yuko yabise abana wa mubi. Yesu naravuze ngo impamvu ijambo ryanjye ritinjira muri mwe ngo nuko mushimishwa no gukora ibyo so akunda. Ngo Satani ngo niwe mwitirirwa, ngo ntabwo yigeze ahagarara mu kuri, ngo kuva mbere na mbere yahoze ari umunyabinyoma. Yesu rero aravuga agaragaza ko mu buryo bw'umwuka, nubwo bari mu idini y'Ikiyuda, nubwo bari mu bwoko bw'Imana mu buryo bw'umubiri, ariko mu buryo bw'umwuka ntabwo bari bafite Imana nka data, ahubwo Satani niwe wari umubyeyi wabo. None uyu munsi menya ko abantu bose batuye mu isi mu buryo bw'umwuka bafite uwo bitirirwa. Ils ont un père, bafite uwo bitirirwa. Yesu yavuze ngo so ni Satani, ngo niyo mpamvu imirimo ye niyo igaragara mu buzima bwanyu, ingeso ze nizo zigaragara mu ngeso zanyu. Ngo reka kwiyita abana ba Aburahamu, ngo kuko Aburahamu imirimo ye itandukanye n'imirimo mwebwe mukora. Uyu munsi rero Imana, mbere yuko Yesu agaruka gutwara itorero no kuzagarukana n'abera kuzima ingoma ye, amaze gutwara itorero nyuma y'imyaka 7 akazagarukana nabo n'abera bose, ariryo torero n'abera mu isezerano rya kera, kwima ingoma ye muri isi yacu. Imana irirabaza ngo abana b'i Siyoni muri he? Abana b'i Siyoni muri he? Ese ibitekerezo byanyu bigaragara ko muri abana b'i Siyoni? Ese imvugo yanyu igaragaza ko muri abana b'i Siyoni? Ese imigenzereze yanyu igaragaza ko muri abana b'i Siyoni? Kuko Imana irashaka kuza kugarukira abana b'i Siyoni. Yesu ntabwo agarutse ku bw'ab'isi, Yesu agarutse ku bw'itorero, kandi itorero ryiswe ko rigizwe n'abana b'umucyo, kandi abana b'umucyo bitwa abana b'i Siyoni. Siyoni rero ifite abana yabahaye culture, yabahaye umuco w'i Siyoni, umuco w'Imana, yabahaye imigenzereze y'i Siyoni, yabahaye imvugo y'i Siyoni, yabahaye imitwarire y'i Siyoni. Uyu munsi reba ibitekerezo byawe, imvugo yawe, uko ugenda, uko ukora, reba ubuzima bwawe mu mpande zose zabwo. Ese koko hari ibimenyetso by'i Siyoni mu buzima bwawe? Ese ushobora kuvuga ngo hari itandukanizo ry'abana b'isi nanjye? Twese turi mu isi, ariko hariho abatarabisi, kuko mu buryo bw'umwuka hari ababyeyi babiri, hari Satani, hari n'Imana. None uyu munsi Imana irashaka yuko haba itandukaniro hagati y'abana b'isi n'abana b'i Siyoni, aribo Yesu yise muri uyu mugani w'igisonga kibi abana b'umucyo. Gihe kirageze rero ko umuntu wese yisuzuma, ukamenya ko Imana iriravuga ngo nshaka kubona itandukanirizo hagati y'abana b'isi n'abana b'i Siyoni. Abana b'i Siyoni tumaze kumva abaribo. Mbere yuko Imana itwara itorero, irashaka buri muntu wese abanza kwisuzuma, abanza kureba, ese koko ndi umwana w'i Siyoni? Ese iyo isi indeba ibona ko ntari uwayo? Kino cyo gihe tugezemo. Ndashoje ngubwira ngo ntabwo ari ikibazo cy'amadini, ntabwo ari ikibazo cyo kuba mu itorero runaka, ntabwo ari ikibazo cyo kuba mu idini runaka, ntabwo ari ikibazo cyo kuba usenga udasenga. Ni ikibazo cyo kumenya ko Yesu Kristo afite abana bitwa abana b'i Siyoni. Abamwakiriye bose, abakiriye ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, bakihana ibyaha byabo, bakizera uwo ari we, bakizera umurimo yakoze ku musaraba, bakakira ijambo rye, bakarigenderamo. Haleluya! Bakabeshwaho no kumwizera. Abo Bibiliya ibita abana b'i Siyoni. Abana b'i Siyoni. Uko niko kuri kumwe rukumbi. Amadini rimwe aza kurwaho,
aya mazina y'amatorero azashira, hazasigara ikimwe gusa, abana b'i Siyoni. Kuko abana b'isi bo bazaba bari mu mwanya wabo mu muriro utazima hamwe n'umubyeyi wabo Satani mu buryo bw'umwuka. Ariko uyu munsi Imana irakubwira ngo zirikana ko igihe cyose ibi twita amadini n'amatorero bizaba bihari, abantu benshi bazashukwa na wa mubi ntibamenye icy'ingenzi Imana yabahamagariye muri Kristo. Imana iguhamagariye gutandukanya abana b'ubwami n'abana b'i Siyoni. Menya rero yuko nimba uri umwana w'i Siyoni, ntabwo ufite imigenzereze nk'abana b'isi, ntabwo ufite imitekerereze nk'abana b'isi, ntabwo ufite imitwarire nk'abana b'isi, ntabwo ufite umuco nk'abana b'isi. Kubera yuko abana b'i Siyoni barisa, bafite identite yabo, bari mu isi mu buryo bw'umubiri, ariko mu buryo bw'umwuka ubuzima bwabo butandukanye n'ubuzima bw'ab'isi. Uyu munsi niryo jambo Imana iduhaye, nitumenye ngo hari ubwenge bw'isi, aribwo cya gisonga kibi cyakoresheje, ariko hari ubwenge bw'Imana. Buriya bwenge cya gisonga cyakoresheje ntabwo ari ubwenge bw'i Siyoni, ni ubwenge bw'isi. Ikibazo ni uko hari n'abakristo bari mu matorero bagendera mu bwenge bw'isi. Tandukanye uyu munsi ko hari ubwenge bw'isi, nibwo cya gisonga cyakoresheje, ariko hariho n'ubwenge bw'i Siyoni. Uyu munsi rero ukwiye kumenya uruwe ruhande uhagazemo. Imana igufashe kugira ngo witahure yuko uri mu bana b'i Siyoni, kuko abo nibo bana b'Imana, kandi abo nibo Yesu Kristo aziye kugira ngo abazamure mu bwiza no mu cyubahiro. Mwami, turagushima kuri iri jambo ryawe, habwa icyubahiro. Duhumura amaso Mwami, kugira ngo dutahure ku kuri yuko mu bantu batuye isi ubabonamo mu byiciro bibiri. Hari abana b'isi, hari n'abana b'i Siyoni. Reka Mwami, abari mu matorero bose, abitirwa Kristo bose, bamenye ko ari abana b'i Siyoni. Bareke guhagarara mu mazina y'amadini yabo n'amatorero. Bamenye ko hari abana b'i Siyoni gusa. Ntabwo Imana ibona amazina y'amatorero n'amadini, ko Imana ibona abana b'i Siyoni, kandi bafite ibibaranga, kandi ngo bakwiye kwishimira, haleluya, ko ari abana b'i Siyoni, kandi ko umwami wabo, umwami w'i Siyoni, ari hagati yabo. Urakoze Mwami, reka iri jambo ritume benshi bamenya Mwami uruhande ubabonamo, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ukeneye kurushaho gusobanukirwa? Urifuza inama? Waduhamagara kuri 0784 ndetse na 0788 cyangwa ukatwandikira kuri info@btelchurches.net.